Ijambo mbwire ziriya shyo mwaje murongoye, ubundi ni inka ki? Ni inka Zikubwira. Zimbwire rwose. Inka rero twaje turongoye ntabwo ari kijyambere, ntabwo ari za zindi za girinka, ni inka zirake twarazwe na Gihanga. Ubwo ngubwo ziri mu byiciro byinshi, harimo inyambo, inyambo, inkuku, inkuku, zitari inkunguzi, zitari inkunguzi, ibihogobihogo z'abagome, amagaju, amagaju, y'amanyagano twanyaze abagome. Yego, nayabonye. Ubwo rero ndaje abo nama ibyiciro byazo, amazina ndaza kuyavuga n'ibisingizo byazo. Turaza gutaramura. Ariko nawe kugira ngo tuze gutaramana neza, urambwira ibyiciro by'iwanyu. Turarindiriye indi mbaga, kuko imbaga iri hano ntabwo ariyo gusa. Njye ntabwo njya ntarama mbona ibibuga. Ndabona hano ntarama ahubwo mu maboko. Kwicara abami, dutegereje abami Dukomeze nawe kugira ngo ubwire. dutaramane turebane. Amatwanzi n'igitaramo kuko twataramaga kera. Ndabizi, twataramanye ahantu henshi hatandukanye. Ndagira ngo iyi mbaga magana iteraniye aha ngaha wiyibutse, hari abo twagiye duhura mu bitaramo bigiye bitandukanye twataramanye. Twataramanye mu bitaramo bitandukanye, hari abo twataramanye kwa Musinga, urabyibuka? Ndakumva, ndahazi. Ijuru rya Kamonyi hariya. Ndahazi. Mvura hano twarataramanye. Ibwami kwa Rudahigwa twarahataramiye. Twagiranye igitaramo cyiza. Ndagira ngo igitaramo n'ubundi kigiye kuba insoberane. Nta kintu bitwaye. Iriya shyo ry'inka z'iwacu rero ni inyambo zikomoka ku nkuku z'inyamamaye nk'uko nabikubwiye, ariko muri iki gitaramo turaza kuza kwibanda ku nyamibwa. Mu minsi ishize ubwo duheruka ku gitaramo cy'umuryango, twagiranye ibiganiro byiza, ubundi umuryango urambwira ngo fata ririya shyo ry'inka z'inyambo, ubundi urirongore, maze nugera mu muryango mugari aho muzamutaramanya, ubundi uzazivuge ibigwi. Hanyuma mutahira mwiza rero, burya kutibanza bitera amazinda, kandi agaho gahambira ikora bijyana mu nkono. Ntabwo turi bujyane mu nkono, ntabwo turi bijumba cyangwa imyumbati, ahubwo nyemerere tujyane mu ngamba. Nta kibazo. Ariko ntabwo dutaramana tutibwiranye, kuko njye nawe turazanye ko dusanzwe dutaramana, ariko imbaga magana iteraniye aha ngaha ikeneye kukumenya. Ubundi uri muntu ki? Rero ntabwo mbibwira ngo ndahita utaha neza ntanyagwa n'abagoma aho bakongera icyo bya sebuja. Nkaba n'abizigira bitandukanye, imfizo zirwaniye mwibuka. Ubwo ngubwo rero ubundi nkaba namuhira mudahangana amahanga rugamba urugamba nahanga rero rugiye kubereka abandi kwamaza imbaraga n'imbaraga nkazirusha abanyembaraga. Niba nifuza neza kubashimira ngo ruhame. Niba amashyi atarahunduwe, ntabwo zigeze, ndetse n'impundu nazo niba zigihari zitarahunduwe nazo. Izo nawe ugende gutyo. Nk'uko bisanzwe ntibiseruka mu ngamba batarama bikambera baterefone bakizihirwa, rimatanira kurusha ndirwanira kumenya mugabo ushaka akamaro ku rugamba, ibikorwa byanjye birivugira, burya n'ingizi barata mu bitaramo, ndiriza mwiza n'ibinini ihamije intambwe n'intwari byahamye, nkaba uruhanga rwa mucuma n'ingabo ntabwo k'abanyamahanga bampanga. Rero mutahira mwiza rero, ndagira ngo ukubite ubanguranya, maze uvuge ishyo ry'inka iwaje urongoye, hanyuma nanjye ndagenda mukorera mu ngata kubwira ishyo ry'inka z'iwacu. Natwe ntabwo turabo dusanzwe tworoye, kugira ngo wabibonye. Hanyuma ariko burya nk'uko nabikubwiye, kutibanza bitera amazinda, nsanze iwacu kandi ngomba kukwakira, birumvikana. Nta kibazo. Reka nibanze, uranyemerera? Ibanza, ntacyo bitwaye. Inka y'umurizo yatumye kuza amahanga ngo zize ziyibyinire rwese umugabo indamutse yaciye inkoni zigegere, zimwe zicurira bikubye ruhame, izindi zikwiza inzira. Iyo ni iya Rusengo rwa Murima, intwari rugaje baragiye amajana n'ibijana. Urwuri rw'iwacu umwanzi utwangira ubuki, ibikomere ntibikamusibe ku mubiri, ndamututse ndakaramirizwa ikivuguto cy'inyamibwa. Uraratiza iwanyu wamatahira. Rimi yashabaye Nkumva bigina abantu umushumba mugura abatindi b'urugendo Mami yashabaye inshoza mbega akabari mahagahindura n'inka Impinga yabaye ndende zakoma kamu nzakoma urwuri Fulani yabaza.